aho kunura aho urugi urinde ngagende urukureho urwijyanire ko chefe ndigushaka kazi bivuze ngo waciye ahantu henshi yego ariko nabuzuma kazi none si wundi gutuma uko gusa nkawe ari gushaka kazi nako ntacyo ubundi sura saba kazi kameze gute ayinde gusaba kazi ko mu rugo mubye oya ntabwo ndi mubyeyi ubyumva ntabwo ndi mubyeyi bunyita mubyeyi sindabyara ese ubundi kuvuga ijwi ritava mu karo yego mubyeyi nako muntu whatever umva nkubaze harya uzi guteka iki ko sinshaka kujya kwa muganga vuba nukwinzi guteka ibintu byose nawe nzabarwaza okay akazi ndakaguha gusa kuri kondisimu nitwa Deborah nako ndi mubyeyi nta nubwo ndi umuntu ega ndabizi ko ndi umuntu ariko nyine winyita umuntu nitwa Deborah ikintu nshaka mu kazi kawe isuku ikurange ibintu byose ari tubinyuramo gake gake ibyo byo nubigenderaho nta kibazo tugende ukwereke mu nzu Baba, we. Who's in by one? No, no, boss around. Oh, yeah, we. No, several about the webkit. No, that in the view, hands. You queer mummas. Who sing in Jemmas, you see. Mazzy. Munyan just an agent. Munyan just in the fool, you know. Munzira, that's as you know, that's as in a you mutui, you're arranging the pool, ye. Oh, my God, Buzi Chongorambuzi, Chongorambuza, Hondi Gitira. Yo na yagiye mu mazi ikifikiramo mira se njyewe ndakora iki se ibintu se ubundi buraye buriya se se ndakora iyi mibare ndababwira iki ega kanze mbiganize Patrick numve ubuse kuko mana ndabigenza ni abakwiye babakwiye by one cook, by him cook. Jack will be a bag. No, it's been dosy, but dance, each one was no rude in Argo. Man away. Same as it was, it's changeable. Send a begins a good man. Patrick, the Mushaka, too. Patrick, now, Hari. I hope when the booze and a queer hole and jail, I hope Mm-hmm.
none se ibintu birimo kwiyahura ni ibicyondo ibyari byenda tumaze no gupfera hano ariko Debora ibaze amafaranga miliyoni zose gutumiza kontineri hanze none ngo zaguye mu mazi Debora n'ukuri sinzi ko ndi bibishobora kubyihangana nge ndi yakura pe ndi yahura nge ndi yahura ndi yahura n'ukuri pe ndi ndi yahura kabisa oh my god Você muri kiko Isubizo nakiri no kwiyahura Muri ki bigenze Shana amahoro mfite kabisa ngende ubwiyahure kuse ndita mu mazi ndakoresha umugozi nda Debora meze nabi na ubona wabyumva agahwa kari kundi karahandurika urashaka gupfa pe ushaka gupfa ushaka kwiyahura none muri iki ngo urashaka kwiyahura se ndi gupfe pe na none se muri iki ngo kubera iki possible nashakaga gupfa ariko na atari wo bigize mu ruhare I'm going to go to the house. Shaka gupfa byo ariko naba umutembe wangu nene nasigara ku meza mwe yenda nawubonye nanawukoresheje ngo umutembe uzagukumba umutwimbeba murandoze